Genda nibaniye n'umukobwa mwiza w'igitare, yumva, uranyumva? Ninshaka nzanamubyaraho abana babiri sye. Oh, urongeye uricara mama. Reka niyicarire. Oya, ni ukuri, ihangane, dore wari uteye intambwe ebyiri, ndashaka ko nibura utera enye, sibyo? Awe, ndananiwe mwana wa, reka turekere aho, turongera nimugoroba. Ok, ngaho reka njye kureba ko amazi yawe yashyushye, wiyuhagire rero. Bo byihoreye, wicare aha tuganire. Girama, niko mwana wa. Karame. Nta kibazo ufite mwana wanjye? Ko mu bukwe bwa murumuna wawe nabona gusa n'utishimye? Girama, wagerageje kwiyumanganya, ariko njyewe ukuzi neza nakubonagamo umubabaro. Nta kibazo ufite Girama? Ikibazo ndagifite kinakomeye cyane mama. Yo, nanumvise utagisinzira mwana wa. Kuva nka saa 8 z'ijoro hari umuntu mwavuganaga kuri telefone, kandi wageze aho urarira cyane ku buryo iyo mba nshoboye kwibyutsa mba naje kukureba. Mama. Ndakumva mwana wa. Rwose byihorere, bizagera aho bikemuke. Wimpishagira amata mwana wanjye, ndabizi ndakuvuna cyane. Wanze kwirongorerwa ngo ubanze ushyingire murumuna wawe, izo nshingano zari izanjye nkabashyingira mwembi. Icyo si cyo kibazo mfite mama. Gusa hari ibintu naguhishe, nibyo bintesha umutwe. Ko nteye ubwoba Girama, niba icyo wampishe mwana wa? Mama. Ndakumva. Ubundi ubukwe bwanjye bwari kubera umunsi umwe n'ubwa murumuna wanjye, ukadushyingirira umunsi umwe. Nicyo abasore badukunze bifuzaga. Yo. Ariko sinabyemeye, kandi sinabitewe no kubanza gushyingira murumuna wanjye. None wabitewe n'iki se mwana wa? Umusore unkunda afite ubushobozi buhagije bwo gukora ubukwe bwose, nta n'igiceri ansabye pe. Kandi na Sadate yari afite ubwo gukora ubwe. Inama twakoze rero, amafaranga yanjye barayanze. Yo. Icyakora nyakoresha mvugurura inzu ya masenge. None se mwana wanjye, Karame. ni iki cyakubujije uwo munezero, ko umunezero wa mbere kuri iyi si ari uwo gukunda ugakundwa, maze ukisangira uwo mukundana mukibanira, undi ukaba uwo kubyara ugaheka ukizihirwa no kuba umubyeyi, bitakunda kuko ntawe ubyiha ukababara, ariko byose ukabitura Nyagasani kuko ari we mugenga wa byose? Mama. Ndakumva mwana wa. Uribuka ko umbwira umuntu waduhemukiye nahise nikanga? Ndabyibuka mwana wa. Nuko nasanze muzi. Uti? Niwe nyir'inganda zikomeye zitunganya ibintu byinshi bitandukanye bituruka ku buhinzi, cyane cyane inyanya. Ayi, wowe se Rujugu uramuzi? Rujugu umuzihe mwana wa? Rujuga ndamuzi cyane mama. Rujuga aranzi ariko anzi atanzi. Hehe nyine mwana wanjye, umuzihe? Mama. Ndakumva. Rujuga ni umukoresha wanjye. Ayiga data wambyaye we, ayiga twagira Imana wansize kuri iyi si. Mama, mbabarire, sinari guhita mbikubwira. Kubera iki? Kubera ko nkuzi neza, iyo nkubwira ko tuziranye, ko ari umukoresha wanjye, wari guhita umbuza akazi, bityo umugambi mfite ugapfuba. Ahubwo ntuzagasubireho mwana wa, kuko naramuka amenye ko uri umukobwa wa twagira Imana azahita akwicisha, mana yanjye we. Uwashatse akazi ke ntagasezera, kuko icyo nashakaga nakigezeho. Gasezere rwose. Ariko se wageze ku ki mwana wa? Mama. Ndakumva. Amafaranga Rujuga yambuye data narayagaruje. Ute se mwana wa? Yego, ubuzima bwa data ntibwagaruka, ariko amafaranga yo narayagaruje. Uramenye gira amata mwana wanjye, sinakwemerera kwiba amafaranga y'akazi. Niba waranayateruye, ihute uyasubizeho udafungwa ngaserera. Nta mafaranga nibye mama, sinzaniba. None ibyo uvuga ni ibiki? Sinyafite, ari amafaranga nyafite mu mitungo. Rujugu ubwe yanguriye inzu ya miliyoni 80 irimo ibikoresho byose byo mu nzu. Rujugu ubwe yanguriye imodoka nziza. Rujugu ubwe kandi yamfungurije konti mu mazina yanjye bwite, ayinshyiriraho amafaranga 20 miliyoni. Urumva rero ko nayagaruje ngashyiraho n'inyungu zayo. Mfata, gira Niki se kandi, mama? Mfata, ndumva mpinda umushyitsi umubiri wose. Gusa ibi- Ayiwe, ayiwe, gira amata mwana wanjye. Ibyo wakoze ni ibiki koko? Ma, humura. Ibyo wakoze Humura. ni Ibyo ibiki? nakoze byose nabikoranye ubwenge, mama. None se ko wabikoranye ubwenge, n'iki cyakurijije mu rukerera? Ninde mwavuganaga watumye ugera aho ugaturika ukarira bigeze hariya? Mama, uwo twavuganaga ni umugore dukorana w'inshuti yanjye witwa Warida. Mwavuganye iki? Ni umugambi nabwiye abantu babiri gusa, gira amahoro murumuna wanjye n'uwo mugenzi wanjye dukorana Warida. Ni iki uwo mugore yakubwiye cyakurijije, mwana wa? Mama, igihe maze nkorana na Warida, ntiyari azi fiancé wanjye. None? Nanamumwerekaga ku mafoto ntamenye neza uwo ari we, akambwira ngo arabona hari ahantu amuzi ariko ntasobanukirwe. Ariko mu bukwe bwagira amahoro, Warida yabonye Safari mu basore bambariye Sadate, aramumenya. Gira amata mwana wanjye, sinagutumye guhora. Niba uwo mugore yari yarakubikiye ibanga, yabona umukunzi wawe akamumenya, akamubwira ko uri umukobwa mubi kubera ibyo urimo, ibyo bintu bituma umutima ukurya, uzabisubize nyirabyo. Uwo nari nkeneye ni umugabo wanjye, none rwaramuntwaye, mbayeho mfembera. Nari mfite iwanjye, ariko ndatuje. Nyogosenge ni umuntu mwiza, ntanshunaguza. Mama. Ndakumva, mwana wa. Icyandijije ni uko Warida yampamagaye akambwira. Akubwira ngo iki? Akambwira ngo Safari umukunzi wanjye. Mama. Ndakumva, mwana wa, ihangane rwose umbwire. Uzi ko Rujuga ari Ayiwe, ihangane mwana wa, gira amata, ihangane, ihangane. Rujuga ni se wa Safari, umusore nkunda n'umutima wanjye wose. Ariko chéri, ubwo koko uba ushaka kuntera isoni? Ni ukuri, nijoro ntazibagirwa kandi nzahora ngushimira. Koko? Sinibaza niba iwanyu baragushyize mu mwobo ntihagire umutipe n'umwe ukubona. Sada. Ndakumva. Iwacu ntabwo bashyize mu mwobo. Ahubwo kera turi abana, njye na mukuru wanjye, mama yakunze kutuganiriza akatubwira umukobwa icyo ari cyo, ntanatubwire ngo mwirinde kubikora ikada. Yageraga akatubwira ngo: "Bana banjye, ndabizi muri iki gihe muba mwugarijwe na byinshi, ariko muzibuke agakingirizo." Ibyo rero yabibwiye gira amata agiye gutangira yisumbuye, nuko nanjye ngiye kuyatangira abinsubiriramo. None se nta muhungu mwakundanye imbere yanjye? Wapi nawe. Gira amahoro. Karame. Ubuse nzahemba wowe cyangwa mama wawe? Mama, kuko mfite imyaka 8. Icyo gihe gira amata we yari afite 12. Nibwo yagiye mu mihango bwa mbere. Navumbye ikiganiro cyabo, numva aramubwira ukuntu niyibeshya rimwe ryonyine bazamutera inda cyangwa bakamwanduza virusi itera sida. Numva kandi aramuha ingero z'abana b'abakobwa tuzi babyariye iwabo ndetse n'ibibazo bafite. Numva aramubwiye ngo: "Gira amata fura yanjye, impano nziza iruta izindi umukobwa ashyira umukunzi we ni ukuba umukobwa wirinze." Yo, umubyeyi mwiza rwose, chéri, nzabimushimira pe. Nibyo. Kandi hani nawe warakoze kuba umukobwa mwiza. Njye sindi kimwe n'abavuga ko bitakigezweho ko umukobwa yirinda kugera ageze mu rugo rwe. Uwo byananiye akibuka kwikingira simuveba pe. Ariko njye nishimiye ko wanjye yatsinze igitego. Nawe urakoze gushima, chéri. Sadate we. Ndakumva. Twe turishimye yego, ariko inshuti yawe na mukuru wanjye sinzi ibyabo ko bizoroha. Hari ikibazo bafitanye se? Sada. Ndakumva. Umbabarire rwose, sinari kubikubwira, mukuru wanjye yarabimbujije. Ariko nyine hari impamvu ikomeye yatumye ubukwe bwabo butabera rimwe n'ubwacu. Ngo bimeze biteze? Hari ibibazo bikomeye gira amata yagombaga kubanza gukemura n'umuyobozi we. Wegira amahoro, hari ikintu utazi. Ni iki ntazi, Sada? Ni uko Safari yabahishe ko hasabiye akazi mukuru wawe ari iwabo. Nguki, chéri? Chéri, ubusa aka kanya naba nsinze igitego ngo ntangire mbyine intsinzi? Eh? Urumva ibyo urimo wowe? Iki se? Uzi ko ukina mu bintu utazi. Ahubwo nagiye ngiye gushaka test de grossesse. Oya, Sada. Eh? Ugira ngo ujye sintwite. Eh, Niko bingendekera iyo numvise ibintu bikandenga. Ye? Mpitanduka n'umunsi papa apfa barabimbwiye, mpitanduka ako kanya. Kuki koko Safari atabwije ukuri mukuru wanjye ko aho agiye kumurangira akazi ari iwabo? Ariko se hari ikibazo? Icyangombwa ni uko afite akazi keza kamuhemba neza. Kwa Mwenye Mari se wa Safari rwose, ntukabone uriya mwana w'umuhungu yicisha bugufi, se ni umukire. Sada sha, wowe ntabwo uzi ibibazo gira amata yagombaga gukemura n'umuyobozi w'ibyo ari byo we. Bimeze bite se ko mbona ugize ubwoba? Mana we, ahubwo si ubu koko mukuru wanjye arabizi ko Rujuga ari se w'umukunzi we? Hanyuma se Safari we nabimenya ubu bizagenda bite koko? Ibiki ariko, chéri? Sada, mukuru wanjye akimenya amazina yombi y'umuyobozi we, yamenye ko ari we inshuti ya data yaduhemukiye. Hanyuma nyine ahita afata icyemezo cyo kwihorera. Eh? Kwihorera gutegera amahoro? Eh? Mpamagare Safari ntimubwire se? Ubwo ko manange, ibi ni ibiki? Mbega ishyano riguye iwacu! Ubu se Sadate we, Bwira. Safari ntamenya ibyo mukuru wanjye yakoreye se, sinzi ko urukundo rwabo ruzakomeza. Ibiki se? Mukuru wanjye se we ntamenya ko Safari ari mwene Rujuga, ubwo koko bizagenda bite? Babarira umbwire, ni ibiki yamukoreye? Mbwira rwose, unyicisha amatsiko. Nyine kumurya umutima, maze umusaza akarekura ifaranga, Sada, kugeza ubwo yumva anyuzwe n'uko agaruje amafaranga ya data yamwambuye. Ye? Niko bimeze. None se umaze igihe kingana icyo ubizigira amahoro? Mukuru wanjye yabitangiye abimbwiye. Iyo nahamagaraga mukuru wanjye ari kumwe n'uwo musaza, nahitaga mbimenya. Twari dufite kode akoresha nkabimenya. Umukobwa wa data, bivuga ko ari muri gahunda yo guhorera data. Ubwo nyine nanjye nkavuga make, ngahita nkumpa kugira ngo akomeze gahunda. Aya pe! Alo, mwana wanjye, ugeze hehe? Nyamuneka banguka udasanga so yanyishe, ibintu byose yabimenaguye. Nikingiranye mu cyumba, banguka. Ntibishoboka, igihe uruvuga ntibishoboka we, nta muntu uyirisha yewe, ibi ntibishoboka, ntibishoboka, ndabamara, ndabamara bose bose, ibyo bavuga simbyemera, ndabamara yewe. Rujuga rwose, wabaye iki? Bishoboka. Abumara ni bande kutabavuga? Sibaho gaho nawe wa mugore we, si sibase abagore n'abakobwa mwese. Noneho ubu yabaye Mwese muri amashitani. Ngo Abagore amashitani? bagenda gusa, bari kugenda gusa ntazoni, muri amagini agenda gusa mu nzira, ntabwo bishoboka we. Ayewe, ibyo rero garusha buvuga ubwenge yewe, uretse bajyageza bawe we, zaguvunagura we yewe, niba urenze mu mafaranga yanjye negera ku marembo babuze kuyinjiramo. Ariko mana, umugabo wanjye yasaze we, ni ukuri yasaze. Ubu se Safari ko atanyita abagezeyo ngo ntabare koko? Cyari Papa, papa! Umva mwana, uraje sha? Ndaje. Uraje, uraje, uraje Safari? Ndaje, papa. Uba mwana, abagore n'abakobwa ni amashitani, ni amadayimoni. Dore uko ubibona ni uko nanjye nabibonye, mwana wa, ni ukuri. Ubu ndumiwe noneho. None se papa afite imyitwarire kuva ryari? Nimuneke sha! Aha amaze iminsi, amaze igihe. Aho Papa, wabaye iki? Ntibishoboka rwose, ibyanjye ndabizi, mwe ntabyo muzi, ariko Simoni arabizi neza, nta soni. Iki? Umukobwa w'igini, w'igini. Yabitse ishusho y'ubwiza kandi ari shitani igenda. Ibi noneho Amafaranga yanjye we! Niko papa uri mu Inzu yanjye, bana yanjye we! Imodoka yanjye! Ruju, Rujuga, Rujuga, utambwira ko imyitwarire umaranye igihe ari abakobwa wari urimo? Ariko njye simbyumva rwose. Aho ntunyumvira? Mureka asinzire. Mureka rwose. Nkabibona Rujugu utagitaha mu rugo, Rujugu, Rujugu uhimba ingendo zo mu mahanga bidasanzwe, Rujugu utaba mu rugo muri wikendi naho yo nibyo wabagamo, Rujugu. Mama. Ariko nagorwa. Mwihorere. Nagorwa. Rwose. We. Mureka tuzi. Ariko se mama, mbabarira, reka nkubaze: kuki wabonye papa agize imyitwarire imeze ityo ntubimbwire? Safari mwana wanjye, sinari kugutesha umutwe. Ubu wari kubimbwira ariko. Naratuje gusa, naringeze aho numva ngiye kuzava muri uru rugo. Ariko se mama, None turabishyize ahagaragara. Kuko ubu sinkuze bihagije. Wari kumbwira ibibazo byawe. Yego, urakuze mwana wanjye. None se? Ariko sinakubwira ibibazo ngo ngeze aho nkubwira ibyo mu buriri. Ariko wari kubimbwira mama. Ubwo se Ntabwo wari kubiceceka rwose. Nabihera he koko? Ese uyu nguyu ureba amaze igihe asa n'uwantaye burundu. Wagutaye? Ataha bugiye gucya buri gihe, nabwo akaryama mu cyumba cy'abashyitsi. Ye? Ubwo wari ubizi? Hari uwo mperuka asa mu cyumba andeba nk'aho munukira, ntamugaburira ngo arye, rimwe na rimwe akaza yasinze agatongana. Dore mbese ni uko umubonye. Ni uku urabyihererana koko mama? Mureke turebe. Kugira neza. Yisinziriye, mwihorere we, ntongere no kumuvugisha. Uzi ko ari kureka kubimbwira nk'umuhungu wawe, basi ukabimbwira nk'umuganga? Umuraza se we warabimubwiye nibura? Reka da, umuntu ubizi ni murumuna wanjye Narame wenyine. Nawe yangiriye inama mbi, ndamwihorera. Kuva ubwo ntampamagara ngo ngire icyo mutangariza. Nibyo. None dore aravugishwa, avuga ngo umukobwa, ngo amazu, ngo amamodoka, ngo amafaranga. Ibi Wamwumvise? birarambuye. Ariko Ahubwo rwose ntabyumvise mama. Ubwo umwana w'umukobwa yamweretse umujyi nyine, none agarukiye gita warushye. Ariko se mama, Ariko naruha, naruha we. Uretse ko abo bataye umuco bose, data uyu ni uwo gusiga urugo rwe akajya mu bakobwa bato? Si ibyo se? Uwo mukobwa se we ni uwo gusiga abasore bangana Ubwo ni amafaranga. akajya mu bisaza bingana na data koko? Ubu se shaka kurya bikunaniye, basi nguhe amata? Ni amata nshaka wari. Mwana we, inzira ntibwira umugenzi koko. Iyo umenya ko Rutindi Rujuga ari we se wa Safari, ntiwari kumukunda. Sinari gukunda Safari rwose ngo mubabarize ubusa, kuko ni umwana mwiza wari. None ubu nabuze aho mpera mbimubwira. Ukwiye kubimubwira ariko. Nimbimubwira azahita anyanga wari. Kandi Safari rwose ndamukunda n'umutima wanjye wose. Ashobora kumbwira ngo nsubize se imitungo ye, kandi siniteguye kuyimusubiza. Ni amahugu yahuguje data ndetse n'inyungu zayo. Ikindi, sindashirwa atarafungwa. Shahe, ejo Kizehe yinjiye muri biro, mbura aho ndigitira. Hanyuma? Icya mbere, azi ko njye nawe turi inshuti. Ikindi, nari nzi neza ko nashyize ku meza y'ibaruwa yawe isezera akazi. Ubu rero impamvu nje hano, ruriya ruzusha ndarugeramo ngahita nkibona neza neza kimpagurutse hasi, kigahita kinsoma cyo gasoma impyisi. Girama, ndagusabye, hamagara umukunzi wawe umubwize ukuri kose, nta kintu na kimwe umuhishe. Ndabitekereza sha nkagira ubwoba. Uzi ko nawe ubwo ampamagara nkabura amagambo mubwira? Noneho yarayambajije ngo: "Ariko Girama, uracyankunda?" Umusubiza iki? Nabuze icyo amusubiza nyine, ndaturika ndarira. Aba ariwe ugira ikibazo, atangira kunsaba imbabazi. Ukwiye guhera aho rero ukabona uko umubwiza ukuri. Wari. Karame. Kuva namenya ko Safari ari umuhungu wa Rujuga, nakoze uko nshoboye ndamuhunga, sindahuza amaso nawe. Nyine twagombaga no kujyana gusura murumuna wanjye, maze ndirwaza arijyana. Yewe we! Avuye yarampamagara ngo aze kumusura, ndavuga ngo nabyihorera, umutwe urandye cyane naryamye. Aranyinginga ngo azajye kumvuza, ndabyanga neza neza. Mwana we! Kandi nari nzi neza ko azinduka asubira mu kazi mu ntara iwacu, bityo nkamukira. Wari Karame. Wari wakumbura umuntu ukumva umutima urenda guturika ngo kuko nkumbuye Safari nkunda. None se Girama? Karame. Ko wumva umukunda ukaba umukumbuye, wamubwije ukuri? Ariko wari Karame. Ubu nzarebane na Safari mubwire ngo so ni we inshuti ya data yamuhemukiye, ndangije nca umugambi wo kumuryoza mu buryo nabikozemo koko? Cyangwa rero wituma umugabo wa murumuna wawe, si inshuti ye? Nyamuneka idasigaye wimarira amasaka uyagaburira inkoko. Disi nari nkumbuye kureba inkoko n'imishwi yayo. Ariko ye. Yuuu, ndabona ari twiza cyane pe. Wazibona hese mwana wa mama, ko wabaye umunyamujyi nawe w'umukire, usohoka mu nzu winjira mu modoka? Ewe. Ubu se sinabaye mpahunze Nara? Nta kibabaje nko kwahukana ushaje. Sinahukanye Nara, naje gusura iwacu mu cyaro no kuruhuka mu mutwe. Ariko mana rwose, ukabona abantu hano mu cyaro iwacu bafite agasambu kangana urwara, bagashyira hamwe bagahinga bishimye, bakanezezwa n'uduke tuvuyemo. Ariko mwebwe iyo ngiyi nzu ingana na kiliziya, ngaya amamodoka abyiganira mu rupangu, ariko mukabishwaniramo. Amahoro y'umutima ntazanwa n'ibyinshi afite Narame we. Nyamara mwana wa mama, ha, iyo unyumvira uba ufite amahoro. Nakubwiye ko nta mahoro y'abanyabyaha cyangwa y'amingingano Nara. Nzi abantu benshi bazi no bitwaye muri bya bimodoka mwita ibikoko bitabona, baje kuri uwo muntu. Ni akazi kabo, njye si ibyo nizera. Njye nizera Imana yonyine, kandi niba utanabizi, kunanuka gutya si uko mfite ibibazo. Edi, ushatse wanyemera nkaguherekeza ukajya kwibariza. Reka reka, uramenye. Sinashatse nyuma yawe. Ubu simfite abuzukuru babiri? Umukobwa wawe ntariguyeho yitwa ngo yarize, aranakorera amafaranga menshi. Umuhungu wawe se we wavuga ko yabuze iki ngo arongore? Barakubeshye Nara, umuraza wanjye afite umusore bakundana, mu minsi mike uzumva ngutumiye. Ikindi rero, umuhungu wanjye nawe yamaze kutwereka umukobwa bazabana. Uravugisha ukuri Edi? Rwose. Cyangwa ni ukugira ngo unyikize? Erega naramenye, nizera mu bundi buryo bunyuranye n'ubwo bwawe. Aha, none se ko unanutse kandi ubayeho neza, ubwo urazira iki? Ariko ntubura aho ushakira ibibazo Nara. None? Ha, rwose naje kugusura mbwira amakuru yawe nayo aha ngaha, ubu ureke kwinjira cyane mu buzima bwanjye. Inaha ubona hatari iterambere wa? Rirahari. Turi aho natwe twarakize ku rwego rwacu. Mwaranakize rwose, mufite amashanyarazi, babahaye amazi, ni ukuri igihugu cyacu kiraryoshye pe. Bizi twe twaruhutse ijerekani ya kavovedi, urayibuka tukiri abana? Cyane. Umuntu agomba kujya kwiga avuye kuvoma akavovo kabiri. Yego shaho. Waba udatuye kabiri uwo munsi ukarisiba. Yewe, nacyo cyatumye ndireka. Kubera ubunebwe bwawe nyine, ntiwabyukaga nsubiyeyo ubwa kabiri se? Nawe ariko wibuke ko wabashije kwiga babanza, wajya mu yisumbuye Rujuga akaba yakubonye akagutwika inda, utararenga umutaru, wagaruka papa ati ndakwica, ukamusanga utareba inyuma, ubyara amashuri bikarangirira aho. Ayanjye nayarangirije aho, ariko nasangiye umwana wanjye ngo azigaye n'ayanjye Nara. Kandi Imana rwose yaranyumvise, umuhungu wanjye Safari ubundi dogiteri disi we, ntubizi?